uyu munsi reka nanzikire ku mvano y'insigamigani nta nzoga ya nzonnyo wakunze kubyumva cyane. Nzonnyo uwo iwabo kavukire hari mubiru mu Kinyaga, agabana ubutware bw'ikinyaga cyose. Rimwe rero aza gufata igihe kwa Gahindiro ku Kamonyi, bigeze aho arasezera arataha. Ageze iwe mu Kinyaga aterera agati mu ryinyo, ntiyagaruka ibwami, ndetse n'amakoro yaturaga mu Kinyaga arabura. Bibaye bityo abagabo b'abiru batuye mu Kinyaga baboneraho umwanya wo kweguza Nzonnyo bagira ngo anyagwe, ndetse n'ibirimba atangwe apfe babone ubugabane bye. Nuko inshuti za Nzonnyo zo mu Nduga zimutumaho zimumenyesha ko ari mu makuba kuko yazindutswe ibwami kandi amakoro akabura. Nzonnyo abyumvise ahera ko akoresha ikinyaga cyose inzoga zo kujyana ibwami. Amaze gutarisha no kwengesha afata inzira aza kuziteguriza. Ageze aho Kamonyi aburana na Gahindiro akoma yombi ati nyagasani ndaje kandi ngufitiye amaturo n'amakoro. Gahindiro arishima, abwira abahungu bari kumwe ko bari butamire ku nzoga za Nzonnyo. Ategeka n'abacanyi guteganya umuriro mwinshi ikambere, ati nkera irararwa. Byose biteganyirizwa imyanya, naho Nzonnyo yateguje bisa n'amatakirangoyi inzoga zikiri mu Kinyaga. Inshuti ze ziramubwira ziti ko umaze kubwira ibwami ko ufite amakoro n'inzoga, none biri he? Ati nasize mbwiye abanyakinyaga ko bazishaka bakazinkurikiza. Inshuti ze ziti wikoreye ishyano, ntawe ubwira ibwami icyo adafite. Nzonnyo arabizirikana asanga ari koko, agira ubwoba asubira mu Kinyaga ijoro ryose. Ibwami rero ikibariko cy'igitaramo kigeze, inteko irakorana, baricara bategereza Nzonnyo n'inzoga ze. Amatara marashira bihereza igicuku, ijoro riviyi rigiyi, inkoko ya mbere ikubise baba bamaze kurambirwa no kuziguruka inzoga za Nzonnyo, bajya inama yo gushenguruka. Biba bityo abataha barataha, abararira barararira. Ishengero ryikubura rivuga ngo nta nzoga ya Nzonnyo. Aho Nzonnyo abungukiye rero, inkwenene bayivaho baramuseka, basubira muri rya jambo bashengurukanye babihindura ibitwenge bishiriraho. Nawo umugani uragundira urafata, uwo batse inzoga wese ariko anasuzuguritse yatindiganya kuzana, bakavuga ngo nta nzoga ya Nzonnyo, n'ubundi nta kavuro nta gakiza karimo. Ngiyi imvano y'insigamigani ya nta nzoga ya Nzonnyo, no Nzonnyo's beer mu ndimi z'amahanga. Wabuze imvano y'imvugo igira iti ni ishyano rya Gashyantare? Uyu mugani wo bawuca iyo hagize ikintu cyiza gihungabanya amahoro, nibwo bagira bati ni ishyano rya Gashyantare. Wakomotse ku mugabo witwaga Gatashya ka Gasinzigwa, wari utuye kuri Nyakizu mu Bwanamukari i Butare, buri mu karere ka Nyaruguru. Byabayeho ahinga umwaka w'1700. Uwo mugabo Gatashya ngo yari umukire cyane, yarabyaye aranatunganirwa. Igihe kimwe rero Uburundi bushotora u Rwanda, ingamba zombi ziranzikana bararwana. Muri iryo hiriburana Gatashya haba ingenzi cyane, bituma agororerwa gutwara Bashumba. Amaze kuyigabana ararabukirwa, ararundisha, bituma aba umukire w'ikirenga. Hanyuma ubukire bumaze kumusaga, akoranya ingabo n'abagaragu be, arababaza ati uwo mubona duhwanije ubukire mu Rwanda ni nkande? Baramusubiza bati uwo musigiye ni Cyilima Musa, uretse ko agutambukije ingoma yonyine. Nuko Gatashya abyumvise aranezerwa cyane, ahera ko akoranya na rubanda rusanzwe rwo muri iyo mpugu, ababaza kwa kundi, nabo bamusubiza nk'abambere kubera koshyo babakakiyemo. Noneho Gatashya arushaho kwishima, niko kongera gukoranyiriza hamwe abatware bose na rubanda rundi. Arababwira ati ubwo mwabonye ko maze kuringanira na Cyilima, icyo antebeje kikaba ari ingoma gusa, noneho nanjye ndashaka ibirori bihimbaje cyane. None rero mwe nimuntoranyirize ukwezi kunyuranye no kwa Gicurasi, maze nanjye nzajye aba ari kunyuriramo ibirori. Abatware na rubanda bamaze kubyumva, bahitamo ukwezi kwa Gashyantare, bemeza ko ariko Gatashya azajya agiriramo ibirori nk'ibyo kwa Cyilima bikura Gicurasi. Bamaze guhamya ukwezi kw'ibirori, ibwami barabimenya, baranuma, babigira ibanga, banga kubyasasa kugira ngo bitamamara bigakengesha Gatashya. Byiberaho, kwezi kwa Gashyantare kurashyira kurataha. Gatashya ararika igihugu cye cyose cyo mu Bashumba, agena n'umunsi ibirori bizaberaho. Abatasi b'ibwami barawumenya, baritegura. Kwa Gatashya binikiza ibirori,
bazana inka zo mu gihugu cye zose, baraza abagabo n'abagore n'abana, barakubita baruzura. Mbese bashumba yose irashika, ntihasigara n'iyo nka. Bahururiye ibirori byo gukurira Gashyantare kwa Gatashya. Nuko bamaze guterana binikije ibirori, iz'ibwami zirasesekara, igihugu cya Bashumba ziragisakiza, zigita mu rukubo ziragitikiza, zinyaga inka n'amatungo magufi, imyaka zirasahura. Gatashya arafatwa n'ingabo ze, icumu rirahoga mu Bashumba. Imvano ibaye ibyo birori byo gukura Gashyantare bigana gukura Gicurasi nko kwa Cyilima, bihinduka ishyano kuko byari bije guhungabanya umutekano w'igihugu, nyuma bigahitana abantu benshi ku maherere. Byabaye ishyano rya Gashyantare kuko nyirabayazana Gatashya yabiteguye muri Gashyantare. Byashushe n'icyago kiza kubangamira amahoro yahindaga mu rugo uwari ayifitiye, akagira ati ni ishyano rya Gashyantare, abigereranya na Gatashya wahungabanije amahoro y'igihugu mu kwezi kwa Gashyantare, ariko kwezi kwa kabiri muri iki gihe. Kugusha ishyano rya Gashyantare ni ukubuzwa amahoro ku maherere. Dukomereze kuri iyi nkomoko y'insigamigani yagiye kwangara. Uyu mugani bawuca iyo wumvise umuntu yikuye mu bususuruke akajya guhobagizwa n'akaga imihanda yose, nibwo bavuga ngo yagiye kwangara. Bamwe banavuga ko yagiye iwabo w'abakobwa. Wakomotse kuri Nyiramataza Mukarukari ahasaga umwaka w'igihumbi 400. Yikuye mu bususuruke yicyura kwangara, amaze kugerayo hamuhindukira inka y'inkungu, atangira guhobagizwa n'umuruho. Mibambwe Sekarongoro wo bitaga mu maboko atanga ataziganya Rugabisha birenge, yari afite umugaragu we akitwa Rukari, akaba umutware w'insanga. Yari yaramutonesheje by'akadasohoka. Rukari uwo yari afite umugore umwe rukumbi witwaga Nyiramataza. Rukari uwo yari afite umugore umwe rukumbi witwa Nyiramataza, yaramugize inkundwakazi bitavugwa, arahira kutazamuharika. Yari afite n'ingo nyinshi mu turere yagabiwe na Sekarongoro, zose zikagengwa na Nyiramataza. Urugo rumwe rwari Rugobagoba na Bugaba hafi ya Kamonyi, urundi ruri Buguri na Bugoba irukoma na Ngamba, urwa gatatu ruri Bugaragara na Shyorongi rya Bumbogo bwa Huro, urundi ruri Zoko na Mugina mu buyaga bwa Byumba, hakaba n'urw'Intebe na Rukara mu Buganza bwa Ruguru. Imisozi yo hagati y'izo ngo ikaba yaratwaraga Rukari kuva i Rugobagoba kugeza Intebe, yose ikayoboka Nyiramataza. Nuko Nyiramataza abumba ibya Rukari byose, arakira aradabagira, umurengwe uramusaguka. Bituma inshuti z'umugabo we n'abavandimwe ndetse n'abagaragu be bamubaza batari ko kureba uko ubukire bwawe bungana, igituma Nyiramataza yakwihariye muri bwo n'iki? Arabasubiza ati sinziharikira umugore, nzamutunga wenyine. Bakurayo amaso bati si gusa yaramuroze. Ibyo bamubwiye biherereye, agahuta ajya kubibwira umugore we. Bibaho bityo, imyaka irahita indi irataha. Bukeye hakaba umugabo witwa Ngara atuye i Gahini na Rukara, azindukira Intebe kwa Rukari. Ubwo niho Nyiramataza yari ari. Asanga Rukari yaragiye Induga mu rugo rw'Irugobagoba, aravunyisha. Bamubwira ko Rukari adahari, ati ni mumbwirire umugore we aze mumutumeho. Bashyikirije Nyiramataza ubutumwa, ati ni mumubwira aze. Ngara araza bararamukanya, baraganira bishyira kera. Ngara uwo rero ngo yari inganirizi kabuhariwe, agasetsa agati kagaturika akandi kakamera. Aganiriza Nyiramataza, asigaho no kumuganirira, aramunyura, amuzindutsa umugabo we. Kuva ubwo baruzura baba agati k'inkubirane. Bukeye Rukari akubuka i Rugobagoba mu Nduga, asubira Intebe mu Buganza. Ageze iwe Nyiramataza ntiyamwikoza, akamureba nk'ikimbwa ihaze. Uko baganiriye akamwimyoza, kuko umushyikirano wa Ngara wari waramumuhugije, aho kumwishimira akimyoza. Rubanda rero batangira kubihwihwisa, bigera kuri Ngara. Amaze kumenya ko Nyiramataza yirozonga umugabo we, aramugenderera. Binikiza ikiganiro kimaze kunoga, Ngara aramubaza ati mbese waje nka kwicyurira ukabisa Rukari? Biba korosora uwabyukaga. Nyiramataza ati ahubwo nkuye mu isoni, n'ubundi si nkwiye gutungwa na kiriya gihondogoro. Baheraho barashembekeranya inama iranoga. Nyiramataza arara ataraye, mu gitondo asezera kuri Rukari, aturabeho ngurwo urugo rwawe. Aramwimura yigira kwa Ngara. Agezeyo amusangana abagore 3, ababamo wa 4. Ngara aramuharara by'amareshya mugeni.
iminsi y'ubuki imaze gushira atanga ibihe byo gutaha mu ngo ze zose. Nyiramataza abonye iminsi irenze 10 ataramugeraho ararakara kubera akamenyero ko kwa Rukari yari yarihariye. Birashyira aratahirwa. Ngaratungutse umugore amukubise amaso atera hejuru ati ntabwo nashobora gutungwa n'umugabo uraraguza. Ngarafata ubushungu mbese ararakara ahamagaza ingobyi bayisasamo igisura cyari ikimenyetso cy'umugore usenzwe n'ubusambanyi. Banaguriramo Nyiramataza baraheka bamujyana iwabo asendwa atyo umukiro we ugenda nka nyombere. Nuko Nyiramataza amaze gusendwa umuruhura mwokama aratindahara karahava atangira guhobagira imihanda yose, rubanda bakamushungera bamuha urw'amenyo ngo reka abone niwe wikuye mu bususuruke ngo ahagiye kwangara. Kuva ubwo rero n'undi wese witesheje ubususuruke abitewe n'umurengwe akajya kurindagira azerera bakavuga bati yagiye kwangara. Kwangara nyine aka Nyiramataza. Kujya kwangara ni uguhobagira cyangwa guhobagizwa n'umuruho. Dusoreze kuri iyi nsigamigani igira iti genda shashi nkumenye nshaje. Uyu mugani umuntu awuca iyo ahubiranye n'ikintu kimushimishije mu mizo ya nyuma ariko atagifite igihe n'urubuga rwo gukomeza kukihwaba, nibwo avuga ati genda shashi nkumenye nshaje. Wakomotse kuri Kimenyi Getura umwami w'Igisaka kitaraba u Rwanda ahahinga umwaka w'700. Kera ku ngoma ya Cyilima Rujugira mu Rwanda n'iya Kimenyi Getura mu Gisaka habaye imihigo y'abo bami bombi bahiga inka nziza. Cyilima yavugaga ko arusha Kimenyi inka z'inyambo nziza akongeraho n'inkuku nziza. Bukeye Cyilima atuma kuri Kimenyi atungiye kuboherereza inyambo zishorewe n'abantu bakuru, nawe uzatoranye inka nziza zishorewe n'abantu bakuru maze bazateranire iwawe bemeze iziruta izindi. Intumwa iragenda ibibwira Kimenyi, nawe arabyemera ndetse abyemera yishimye kuko yakundaga inyama bihebuje. Ubwo we ntiyari yitaye ku bwiza bw'izo nka ahubwo yashakaga kuzibaga ngo azirye yumve uko inyama z'inka z'i Rwanda zirutana n'iz'Igisaka. Nuko Cyilima atoranya inka z'inyambo nziza cyane, iy'urwirungu n'iy'ibihogo aziha abantu bakuru barazishorera bazigeza i Remera ry'Imukiza kwa Kimenyi. Imukiza ni ibwami mu Runyagisaka. Barazimurika barazitabisha bati Cyilima yadutumye ngo umurebere izi nka maze umubwire iruta indi ubwiza. Kimenyi abohereza ku macumbi bateganyije ati nimugende ejo muzaze nzababwira iruta iyindi. Inka arazisigarana bagitirimuka ategeka intarindwa ze kuzibaga. Intarindwa barababazi b'ibwami. Bazikubita intorezo bamaze kuzibaga benda inyama za bihogo n'iza rwirungu barazikaza mbese barazotsa. Zimaze gushya barazimuzanira zitatuye bati iyi ni iya Ruhwijima mbese rwirungu, nayo iyi ni iya bihogo. Aziryaho zombi asanga iya rwirungu irusha iya bihogo kunurira. Bukeye intumwa za Cyilima zishengerera Kimenyi zije kubaza uko za nka zirutana. Baravunyisha bahabwa icyicaro n'inzoga baranywa. Kimenyi araterura ati yemwe ntumwa za Cyilima mugende mumumbwirire ko Ruhwijima irusha bihogo kunura. Intumwa zirumirwa ziyoberwa ibyo ari byo. Abanyagisaka babegereye barabongorera bati yarayaziriye, ubwo ni ukubabwira irusha iyindi kuryoha. Intumwa zirasezera zisubira i Rwanda zumiwe. Baraza babibwira Cyilima. Abateraniye aho bariyamira bati wa muntu ni umunyamahanga koko. Umuntu babajije ubwiza bw'inka akabuvugira ku nyama. Ugabiwe inka atanga inyiturano. Inka zarushanwaga ubwiza mu imurika ryazo. Kimenyi mu mibereho ye rero yagiraga amerwe y'inyama cyane ariko akarya iz'amagumba n'ibimasa gusa. Amaze gusaza abwira abasongozi be ati ubu ndashaje kandi nshaje ntararya ishashi ngo numve uko inura, none nimurebe inyana y'ishashi muyibage muyikaze munzanire numve uko imeze. Inyana yari itakiri umutavu barayibaga botsa inyama baramuzanira ararya asanga zimurutiye izindi yajyaga arya. Niko kwifata ku munwa ariyumvira arimyoza ati genda shashi nkumenye nshaje. Ubwo yavugaga ko iyo abatarashaje arizo yagiye arya zonyine. Kuva ubwo rero iryo jambo rye riba gikwira mu Gisaka no mu Rwanda, rihinduka umugani ukoreshwa igihe n'imburagihe ku basaza batandukira bagakinisha inkumi no ku muntu wese ubona ikintu kimushimira.